Ababyeyi ntawe mufite? Ah, twakuranye na mama, papa ntabwo twakuranye. Yaje kwitahira cyangwa hari ibindi bibazo byajemo? Twari batoya cyane, ariko ni ibibazo, arahari. Arahari. Okay. Muracyamukunda nk'umubyeyi wanyu cyangwa? Ubwo wakunda umuntu utabona? Wakunda umuntu utabona? Ese ntabwo papa yari bumukunda? Kare kare. Reka nyine, like simple, mu magambo make, ibyo bibazo byatumye atandukana na mama wanyu ni ibihe? Ni papa wamunaniye. Kunanira kumucyura? Simbizi, wamenya iby'abakecuru n'abasaza se? Gusa nyine biba bigize, ni ibintu by'imiryango, ntabwo wamenya ibyo ari byo, ntabwo twabyinjiyemo cyane, ariko nyine nkatwe byaratubabaje kuba tutarakuranye na papa, kandi yitwa ngo arahari. Ayo mahirwe ntabwo twigeze tuyagira. Okay, so ni nk'ikihe wabwira niki papa wawe niba areba iki kiganiro? Ni nk'ikihe kintu wamubwira? Ngenda mugaye cyane, kubera ko icya mbere cyo ntabwo yari abuze ubwo bushobozi bwo kuba twabana. N'ahari nawe abyumve, nanazabona kino kiganiro, ndamugaya cyane kuko ibyo se ntacyo biba bivuze iyo umuntu ari inyamaswa, niko nabyita, yeah. Okay. So Ntacyo Joy, biba bivuze kuri we. Nyuma y'ibyo byababayeho, papa wanyu agatandukana na mama wanyu kandi mu buryo budasobanutse, Mignone ambwiye ko we agaya papa wawe cyangwa se atanamukunda. Wowe nawe urabyumva kimwe na Mignone cyangwa se nawe niko umufata? Eyo, that's your boy P Onika Suez. This is Legacy TV. Nshimira ko subscribe ahangaha kuri Legacy TV iri mu ntara y'Amajyaruguru, Amajyepfo, Iburengerazuba, Iburasirazuba, Umujyi wa Kigali, diaspora kuva muri Amerika, Oceania, America, Asia n'ibindi bihugu bya Afurika. Mwese kabisa muri abantu b'ingenzi ahangaha kuri Legacy TV. So mukomeze mukore subscribe kugira tubashe kugenda ahangaha muri move twihaye. Turi kumwe n'abakobwa beza cyane kabisa. Yamane cameraman abashe kumfasha kugira ngo duhere hasi muri taille bifitiye ahangaha. Ni abakobwa beza bro, aba sister, gentlemen, ladies, abantu munkurikira ahangaha murabibyibonera ahangaha. Ndimo kubona basa, niba ari impanga, niba atari impanga, ibyo simbizi, baraza kubitwibwirira. Gusa bose ni inzobe kandi na beza cyane. Kanangire nisuriza mpereye ibumoso bwanjye. Sister, umeze ute? Meze neza. Ndagufasha akamikoro kugira ntakugora, we nta mukobwa wigora, abahungu turafasha tukaba dufite imbaraga. Umeze fresh? Meze fresh bro. Cyane cyane? Cyane cyane. Sister wanjye, witwa nde? Anyita Murazi Joyce. Mais? Joy. Joy? Yes. Okay, sister wanjye uri iburyo bwanjye, umeze bite? Ni sawa. Urakomeye cyane? Yego. Uri mwiza. Murakoze. Wese wakwita nde? Nitwa Mignone. Mignone. Joyce and Mignone? Yego. Haya y'amazina yiswe n'umuryango bayita ngo iki? Uwase. Uwase. Wowe? Umuraza. Umuraza? Umuraza. Umuraza. Yes. Okay, ufite akazina keza cyane. Joyce ndetse na Mignone, ahangaha tubasanze mu karere ka Musanze, tubonye musohoka mu muduga, ewana n'imodoka yatari ikomeze fresh, ubona ko ni abantu bihaye. Mbere na mbere, nk'umuntu uri kureba ahangaha arimo kubona musa, muravukana cyangwa muri inshuti bisanzwe mwapfuye guhura? Turavukana. Muravukana? Yes. Mignone, uburyo muvukana n'uwe, mukuru muri mwe ni uwuhe? Turangana twese, turi impanga. Wowe na Joy muri impanga? Yego. Mwese akabyibushye cyane, undi akaba atabyibushye, ni ukubera iki? Turi faux jumelles, yeah. Ntabwo muri true. Mm-mm. So gato ni uwuhe, gakuru ni uwuhe muri mwe? Gato ni uyu, gakuru ni njyewe. Uri gakuru? Yego. Ese ubundi tumenyereye ko ubundi gakuru aba ariwe unanutse, gato ariwe wariye kabisa yaratabiye. Ni ukuri kino gato wawe wamucuze cyane? Sha, sinzi rwose, ntabwo wamenya ukuntu iby'Imana yabikoze, cyangwa mama akaba yaranibeshe se, ntabwo tubizi, ariko bavuga ko ari njyewe gakuru, uwo akaba gatoya. Gato kuko nje cyane. Sinzi, niko nteye. Uzi ukuntu ba gato ubundi baba ari abasazi, aba ewana bari abantu bari sharp bya hatari. Njyewe niko nteye, navutse nitonda cyane. Uvutse cyane? Navutse nitonda cyane, ntagira amahane. Mba ntuje cyane. Ngo bikomora ko uyu mubyeyi? Mbikomera kuri mama, na mama wanjye aritonda. So Mignone, Mignone na Joy bavuka mu muryango w'abana bangahe? Turi abana bane. Abana bane? Yego. Mwe muri ba bucura, muri imfura cyangwa muri hagati? Turi imfura. Muri imfura? Yego. Kabisa mugabiye inka, mugani wamuhora iki? Murakoze, tuzaza gukura ubwatsi. Niko bimeze. Cyane. Abana tubasanze ahangaha rero i Musanze. Musanze niho muvuka cyangwa namwe mwaje kwitemberera nk'uko natwe turimo turitemberera? Niho tuvuka. Niho muvuka? Yego. Muvuka muri za karitsiye z'abakire tujye twumva za kizungu cyangwa ni mwibereshi? Ni muri Gobyori. Gobyori niye Gobyori? Ni muri karitsiye tu bisanzwe. Karitsiye yitwa Gobyori. Mm. Okay, so none se bana, muri mwe mwese ko muri aha ngaha, ndabona dushobora kuba turi mu kigero kimwe cy'imyaka muri za 20 kuzamura. Muri mwe hari uri marié cyangwa mwese muracyari ingara makirambe? Bana, ibyo mubireke. Oya, kanebe ku ntoki zari, kanebe gato. Imyaka kanebe. Oya, kanebe akamoso ariko nshaka kureba. Wow. Si kuri marié wana? Uri marié? Yego. Utadutumiye mu bukwe minyo. Ntabwo twari tuziranye, ariko mu rugo mwadusura, biremewe, nta kibazo. Wabaye marié ryari se? 2019. 19. Yego. Waranabyaye? Oya. Ntabwo urabyara? Ahubwo va muzaduha n'akana tuze tukareba. Tukaba umwuzukuru. Joy, ko bavanga impanga kenshi iyo zitari kumwe ngo ntiziba zishimye nyine, ubu hari ukuntu umwe ababana n'undi akabyumva. Ubu nk'ubu Mignone yishakiye umugabo, aba yibereye mu munyenga w'urukundo buri munsi, nawe uri aho ngaho wibereye mu rugo, nta kuntu ujya wumva biri kugutusha ku mutima cyangwa baba batubeshya ntibibaho? Baba babeshya, ntabwo bibaho. Nta kintu na kimwe ujya wumva? Bibaho gake cyane cyane yuko bagendera rimwe, ariko ubwo n'Imana yashatse kubikora tu. Mignone, nta kuntu uba uri mu rugo wowe n'umugabo murimo mwiyubakira urukundo, uri mu byishimo, ukibuka ko Joy ari aho ngaho yicaye gusa, ukumva bigukoza ahantu? Ya, binkoraho, kuko niyo afite ikibazo, wenda urugero anarwaye, njye ntarwaye, ncika intege. Ya, namuhamagara, namuvugisha akambwira ngo ntabwo ameze neza, niyo yaba atishimye, ngenda biba gutyo, ngenda byumva cyane. Wenda ashobora kuba we atabimenya kubera ko ahora atuje cyane, ariko muri ngewe kubera ko ndi sharp, iyo naba ndi mu kazi, naba ndi mu rugo, ibintu bihita bitangira kugenda uko bitari bisanzwe ngewe muri ngewe meze. Bashobora kuba atabyumva kubera ko aratuje cyane, akunze kuba ari ahantu hatuje. Yeah. Nishakira njye umukobwa utuje kugira, kuko nanjye ndi ingara makirambere ga Joy. Ubu ntiwanyemera ubundi nkazanatera n'ivi nk'ejo? Hasi rero. Nakwemera kabisa. Wabyemera? Yego. Ndaritera ngewe kandi. Sha, nanjye ndabyemera. Tayari. Tayari, umugisha wawutanze. Okay, siko ngiye kwitera ivi nk'umugeni aha ngaha i Musanze. Okay, tuza aha ngaha rero tubabona nkuko nabivuze bwa mbere. Man, mufite imodoka nziza mbere na mbere tu. Imodoka ni yandi hagati yawe na Mignone? Ni iya Mignone. Mignone umwana wa kiza akiri buto, ndakura Mignone wanyihereye umunyenga sha. Ntacyo bitwaye. Si imodoka ihagaze nka miliyoni zingahe? Gusa ibiciro birasanzwe, birazwi, wajya no kuri interineti ukabireba. Gutangira mu nzira. Ah. Okay. So nese akazi mukora ka buri munsi noneho gatandukanye no kuba muri impanga, mwarashatse, umwe yarashatse undi nta, aracyameze nkanjye piyonika, mutunzwe n'iki mu buzima bwa buri munsi? Ni iki mukora? Icya mbere kidutunze ni Imana, icya kabiri ni amaboko, yego. Uremeranya? Sorry? Uremeranya na Mignone, nta kindi kintu mukora ku ruhande? Ewana, turemerana kabisa. Nta bintu se bya filime mushobora kuba mwarakinnyeho cyangwa muri n'ibintu tw'indirimbo, utuntu tw'udutara dutandukanye? Indirimbo nayigiyemo na filime nayigiyemo, ariko indirimbo ntabwo irasohoka, ariko vuba aha ngaha irajya hanze. Indirimbo wagiyemo uri umu actrice cyangwa wagiyemo urimo kuririmba? Nagiyemo nakitinga tu. Urimo kwactinga? Yes. Ni indirimbo ni iy'urukundo cyangwa ni isanzwe? Ni indirimbo y'urukundo igaragaza ko umuntu yahindutse mu miterere, uko bari bamuzi ntabwo ariko ameze ubu, ubu yarahindutse. Wakitinzemo wambaye ute? Nakitinzemo nambaye ishati na kora n'inkweto zo hasi. Kora y'ipantaro, y'ikabutura? Y'ikabutura. Iyi nzobe yawe noneho wanyereka wambaye iyo kora y'ikabutura kabisa, byaba bimeze bite? Vibe yawe yari imeze ite muri iyo video? Yari show kabisa. Byari show. Oya, ntabwo nkurikije nawe uko biri kubivuga, byari show rwose. Ahubwo ibintu ntibabikwakwanye vuba natwe twihere twirebera. Tumbye kuri byose mbona yambaye neza. Mbona nta kibazo. None se filime mwakinyemo ni iyihe filime? Iyo mwakinyemo yitwa ngo iki? Njyewe iyo nakitinzemo ni mu Kiriyo cy'Urukundo, season ya gatatu, ariko irajya hanze vuba kuri le 6 z'ukwa 12. Na Joy niyo yakinyemo? Yeah. Okay, wakinnye uri nk'iki muri iyo filime? Wakitingaga uri nk'iki? Nakinnye ndi umukozi. Umukozi wo mu rugo? Mm. Asa umuntu aguhaye role koko. Eh, Tubwize ngo umukozi wo mu rugo. Cyane. Gusa wabishobora? Nakinnye ndi umukozi, nagiye kuneka. Ah, bizabibona. Wari maneko? Yeah. Niyo mpamvu ko nta mukobwa mwiza nkawe wakora mu rugo. Oya, bitwaye iki se? Icya mbere si ntuza, si byo ukina Wagusha wiyumvamo. boss mwana. Wapi, ntabwo Ubwo bibaho. uzatuma wibagirwa umugore. Oya rwose. Tekereza nkaho uri umugabo. Nka Joy akaza ari gusaba akazi iwawe. Oya. Wakamo? Nakamo. Wakamo? Ubundi reka nkubwire, ubundi ku bijyanye n'abakozi bo mu rugo n'abagabo tuba dufite mu ngo, ntabwo ubundi biterwa n'umugabo wawe, kuko nanone umugabo wagiye kuryamana n'umukozi nawe, ndahamya neza ko nta mugabo muba umurimo. Sibyo, sibyo, ni iby'irari n'iki, ariko ntabwo nta mugabo uba ukirimo, ntabwo uwo nguwo aba akiri uwawe. Biba byamurangira. Biba byamurangira. Uwo nguwo nyine aba yashimye umukozi, ntabwo uba ukiri umugore. Joy yamenya na Mignone ko umukobwa mwiza nka Mignone cyangwa se nka Joy ashobora kuza gusaba mu rugo. Urugero, tuzi ko nubwo abantu babyirengagiza ngo nta muntu mubi uhari cyangwa nta mwiza, ariko babaho, tujye tureka gukabya. Ushobora kwakira uwo mukozi akaza mu rugo iwawe, cyangwa ushobora kuvuga uti kugira amakenga runaka? Ubuzima buragora, ugomba kumwakira uko aje, kuko aba aje akugana kandi ababaye. Ufite ubwo bushobozi wamufasha. Yego. Ubwo wamwakira kubera wamugiriye impuhwe? Ntamwakira kubera ko, kubera motivation y'uko yanagize umuhate wo yanagize umuhate wo gukora. Okay. So noneho twigira nko muri mukomeje kuba mufite mu kuba mu gukina izo ngizo za filime, mwagiye kwakitinga mu ndirimbo, hari indi talent mushobora kuba mufite, urugero nk'iyo kubyina, gushaya, iyo murayifite? Yeah, turayifite. Mwambariye tugakora akantu nk'ako ngako koko. Ni kare. Mubyina akantu gato, wenda nk'amasegonda 30, gato gusa, ariko tubyereke Abanyarwanda. Arabizi. Sijya ngashyiremo akaririmbo kabisa, ngashyiremo. Nta kibazo. Ngashyiremo kabisa. Mbega abakobwa we! Joy, umumbariza ibibazo, ariko mugende kugashaka. Mfate mikoro, umbariza umumbariza. Benga bashakira kare, mumbariza ibibazo. Jo, ni iki cyagushimishije ntarajya mu rugo, tubana mu buzima busanzwe, tukibana mu rugo, aba naragukoreye? Icyanshimishije ni uko washatse. Icyanshimishije ni uko washatse, kandi diporome y'umugore ni umugabo. Ari fake. None ni iki cyakubabaje tubana mu rugo? Icyambabaje niko rimwe na rimwe wagendaga ukansiga. Okay. Wasoje? Okay. Na Joy nawe nakubaza. Joy nawe mbabarira, ntumugire impuhwe na nkeya. Mumbariza, ntushyiremo imiyaga na mike. Ngeze zimushyiremo imiyaga, nawe arabikora. Hariyane, ni iki mu buzima busanzwe nkora kikubabaza cyangwa kigushimisha? Ikintu ukora Kikubabaza cyangwa kigushimisha njyewe, kuri njye. Nshimishwa iyo turi kumwe. Iyo tutari kumwe mba ndi bored. Man, ko murenze, muzi kubyina cyane we. Muratuvunishije ahubwo. Turavunishije. Umva, ndagura amazi. Cyane. Wese iyi mpano yo kubyina mwayibonyemo gute, cyangwa hari umuntu wabibatrainingi? Kwa kundi uvuka tukamva ibintu wabikora. Muri mwe, wowe mbere mukibyitoza cyangwa se mukiri abana muri mubikora, wabonaga arusha undi cyangwa se ari imbere mu kubyina kurusha undi ni wowe? Ni twese. Yes. Ntawe urusha undi. Nta rusi, mwabibonye se, nta urusha undi. Okay, iyi ndirimbo se ya nyuma mubyinnye, muzi ba nyirayo? Babahe? Eh? Yego, Dani Vumbi na Ntuzi. Dani Vumbi na Sharifu. Dani Vumbi na Sharifu. Yes. Muri abo ukunda ni uwuhe cyane ukunda muri abo ngabo? Nkunda Sharifu. Ukunda Sharifu? Cyane. Ukunda iki? Ni umwana mwiza, agira umutima mwiza, agira urugwiro. Yeah, ni byinshi cyane namuvugaho. That's it. So noneho reka tubonye ko mufite impano ngaha yo kubyina, ka mwese murabihuje. Nabonaga ukuntu mujyana amaguru gutya n'amaboko, ukabona bigendera kimwe. So mugiye kumbwira nta bintu noneho mujya mukora like uziko bisa biba iyo natekerezaga agiye kubabaza, no kuri kwimana birabaye we. Umwe yishimishije akabuso, we ahita abikora. Icyo nshaka kugeraho rero, nta kintu kijya kibaho ukabona ukoze ikintu, tuvuge niba ukomye amashyi, ukajya kwa undi ahise abikora? Ntibijya bibabaho? Eh, biraba. Biraba cyane? Cyane cyane iyo turi kumwe. Iyo muri kumwe. So ngaho mumbwire noneho nk'ibintu nka bitanu mwabonye byabatunguye, ibintu mwakoreye kimwe bikabatunga, mukumva bibatushije ahantu. Umusekere. Kurira. Kurira. Eh? Kurira. Kurira. Ujya murira rimwe. Ikindi? Kurwara. Kurwara, murwarira rimwe. Akandi aka gatatu, ndabaza bitanu, barabibwira ko abayifite. Nawe navuga. Jo, nawe vuga. Guseka. Guseka. Kuvuga. Kubyina, twese dukunda bimwe. Iyo ndwaye ararwara, iyo nishimye arishima nawe. Okay, mwambara nkanosha umwe muri mwe. Wibeshe. Bamitana. Okay bana, none aha ngaha ukuntu bimeze, mukiri nk'abapetitu cyangwa se mukiri nko muri za secondaire, ni nk'iki cyababayeho mwese cyangwa se kikaba ku muntu umwe mutazibagirwa, kikabababaza, mukumva ewana ubuzima bwanyu murabwanze? Iki kamere kuri Joy. Sorry, ntabwo numvishe, Mukiri ongera usubiremo. abapeti, like nko muri secondaire, ni iki cyabayeho cyangwa se kikaba kuri umwe, mukumva mu buzima bwanyu muracyanze cyane, mukacyanga? Urangoye cyane. Gerageza, nta kibazo. Sinabona uko mbivuga tu. Icyo kintu kirangoye kabisa. Wowe ntacyo ufite wabona ukuntu ukivuga? So biragoye, ariko nyine ikintu cyatubabaje cyane ni ukudakurana n'ababyeyi bombi. Ababyeyi ntawe mufite? Ah, twakuranye na mama, papa ntabwo twakuranye. Yaje kwitahira cyangwa hari ibindi bibazo byajemo? Twari batoya cyane, ariko ni ibibazo, arahari. Eh, arahari. Okay, muracyamukunda nk'umubyeyi wanyu cyangwa? Wakunda umuntu utabona? Wakunda umuntu utabona? Ese ntabwo papa yari bumukunda? Kare kare. Reka nyine, like simple, mu magambo make, ibyo bibazo byatumye atandukana na mama wanyu ni ibihe? Ni papa wamunaniye. Kunanira kumucyura? Simbizi, wamenya iby'abakecuru n'abasaza se? Gusa nyine biba bigize ni ibintu by'imiryango, ntabwo wamenya ibyo ari byo. Ntabwo twabyinjiyemo cyane, ariko nyine nkatwe byaratubabaje kuba tutarakuranye na papa, kandi yitwa ngo arahari. Ayo mahirwe ntabwo twigeze tuyagira. Okay, so ni nk'ikihe wabwira niki papa wawe niba areba iki kiganiro? Ni nk'ikihe kintu wamubwira? Ngenda mugaye cyane, kubera ko icya mbere cyo ntabwo yari abuze ubwo bushobozi bwo kuba twabana. N'ahari nawe abyumve, azabona kino kiganiro, ndamugaya cyane kuko ibyo se ibyo ntacyo biba bivuze iyo umuntu ari inyamaswa, niko nabyita. Yeah. Okay, so Ntacyo biba Joy, bivuze kuri we. Nyuma y'ibyo byababayeho, papa wanyu agatandukana na mama wanyu kandi mu buryo budasobanutse, Mignone ambwiye ko we agaya papa wawe cyangwa se atanamukunda. Wowe nawe urabyumva kimwe na Mignone, cyangwa se nawe niko umufata? Uko amufata nanjye niko amufata, kuko ntabwo nakumbura umuntu ntabona, kuko yakoze amakosa menshi. Ntabwo nabona, birababaje cyane. Ni amateka cyane. Intwari, mama wanjye namwita intwari witanze akabariro. Ku mutima wacu azahora ariho. Ni tumwita ikibasumba, nta nubwo tumuhamagara mama, tumuhamagara ikibasumba. Ikibagi. Ni ikibasumba, ewana n'ahari yumve ko amapeti. Ture nk'akantu Cyane. k'agapoème gato, mukubita nk'imitoma nk'itatu yo kumushimagiza. Burya imitoma nta n'umutereta gusa, ahubwo ni imitoma ishobora kuba ku muntu urimo gushima. Mama wanjye se, sinabona n'amagambo nabivugamo. Gusa ndamukunda cyane cyane, ariko Ni ibyo ngibyo wamwibwirira. Ndamukunda ku buryo nazi urukundo mukunda ngo rungana gute. Rurarenze. Gusa ahari yumve ko njya nanicara ngo ku buzima bwanjye nkavuga nti: "Mbayeho ntafite mama byaba bimeze bite?" So ahari ndamukunda cyane cyane, ariko ninkubwira cyane. Joy, wowe uracyafite amahirwe yo kuba uri kumwe na mama wawe ubu ngubu. Wowe nta mugabo afite, urakibereye mu rugo. Nk'ikintu mama wawe yaje kugukorera nyuma y'uko Mignone agenda cyagushimishije ni ikihe? Cyangwa uhita unambwira ikosa wakoze mama wawe akariguhanira, none yaguhannye agukorera iki? Mama wanjye nanjye ndamukunda, sinabona uburyo mbivuzemo. Ndamukunda cyane, ndamukunda bikandenga. Ikosa wenda naba naramukoreye akankubita nkababara, nakundaga gukina nkagenda sinibuka amasaha yo gutaha. Icyo kintu cyaramubabaje, arankubita. Nicyo kintu cyambabaje yankoreye. Man, muri abakobwa beza cyane baberewe kubazwa. Gusa iyi interview yanyu yari iryoshye, ariko amasaha uriya ukuntu agonga abantu, akavuga ati: "Uretse gato n'ikindi gihe ntaho tugiye, tuzongera dukore." Rero tugana ku musozo, ngira akantu bita challenge, ndakubaza ukansubiza, ubundi tugasoza neza mu mahoro aha ngaha kuri Legacy TV. Ni ijambo ndi gukunda, ndi kugenda ndibaza abantu benshi, nzahagarara igihe nzaribariza umuntu akarisubiramo neza. Igihe narisubiramo neza nibwo nzahagarara kuribaza abantu mukurikira Legacy TV. Ntimuzarirambirwe, nababwiye ko nzahagarara igihe umuntu azarishobora. Mignone, uransubiramo ngo: "Tout ce que je sais, c'est que je sais que je ne sais rien." Ntabwo nzi Igifaransa vraiment, ntacyo nzi pe. Ngo tuse Tout ce que je sais, Tout ce que je sais, c'est que je sais c'est que je sais que je ne sais rien. que je ne sais rien. Ngo Simbisubiyemo se? Mbisubiyemo, nabivuze. Yabivuze. Nabivuze. Okay, Joy, iyo bavuze mifotra bashatse kuvuga iki? I don't know. You don't know? Yes. Naho minisitiri w'intebe ashinzwe iki? None bareka kumbuza, barimo benshi cyane. Harimo benshi mu bazungu. Abazungu. Mu bazungu. Buri ibishwi wabwira. Wimbaza ibibazo. Kabazi cyane bite nisoreza ibinyababwira. Oui. Ah, Intara y'Amajyaruguru igizwe n'uturere tungahe? Intara y'Amajyaruguru si akarere kamwe se? Yewe Nyagasani Mana we! Akarere k'Amajyaruguru. Intara y'Amajyaruguru. Intara Intara y'Amajyaruguru igizwe n'uturere Burera, Nyabihu muri Gisenyi, ni Burera na Gakenke ahari ibyo. Yewe Nyagasani. Ni Burera. Ibyo bintu uri kumbaza Naho wowe. Musanze siri? Ubwo ni tungahe? Ni dutanu. Ni dutanu. Okay, Joy, kabiri dukubye gatatu ni kangahe? Isegonda rimwe. Sorry? Kabiri dukubye gatatu? Gatandatu. Okay, so mwakoze cyane, abakobwa beza. Imana ibahe umugisha, ikomeze bahezagire. Ego. Muri beza kabisa. Joy, ubyibuke, twemeranyije ko ejo nzatera ivi, uracyabyibuka? Ndabyibuka. Miliyoni isaba ibahe umugisha. Ewana, tayari hasigaye padiri. Okay. So baraba dukurikirana kuri Legacy TV, mukomeze mukore subscribe uhereye mu ntara y'Amajyaruguru, Amajyepfo, Iburasirazuba, Iburengerazuba, Umujyi wa Kigali, diaspora, America, Australia, Oceania, then abari Asia, mwese Imana ikomeze barinde kandi barinde buri cyoroshye. Still I'm your boy P Onika Suez Nixi. Yeah man.